Muri ino video ngiye kwerekana ibanga rimwe ryonyine ry'ukuntu umuntu ashobora kuba yabona inguzanyo kuri MTN Mofaya. Abantu bamaze iminsi barimo banyandikira bambwira ngo turaguza bikanga ngo nta nguzanyo twemerewe, ariko ngiye kukwereka ibanga rikoreshwa kugira ngo MTN Mofaya ibe yaguriza abantu ano mafaranga agera kuri miliyoni 2. Aha ngaha rero ngiye kwerekana ibanga rimwe ryonyine, ni inzira imwe yonyine muri iki kiganiro tugiye kuba twarebera hamwe iryo banga ryari ryo kugira ngo nawe wemererwe kuba waguza aya mafaranga agera kuri miliyoni 2 muri MTN Mofaya. Reka dutangire. Kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 5 akanyenyeri urwego, ubundi nurangiza uhite wemeza kuri simukadi yawe ya MTN yariyo yose, urahita wemeza kuri MTN yawe. Ikintu ngiye hano gukora ni ukwerekana ibanga rikoreshwa kugira ngo MTN yemere kuba yakuguriza amafaranga agera kuri miliyoni 2. Abantu benshi cyane bambwira ko byanze, abandi bakambwira ko bitemera, ariko reka nkwereke ibanga. Uri buze ahantu urahasanga MTN Mo Cash, iyi ngiyi murayizi narabibabwiye. MTN Kavansi nayo murayizi narabibabwiye. Ejo Heza murabizi narabibabwiye. Moflex narabibabwiye. MTN Sugar narabibabwiye. Aha ngaha no MTN Mofaya, iyi ngiyi ya gatandatu niyo itanga amafaranga menshi muri izi nguzanyo zose nkweretse aha ngaha. Iyi ngiyi ya gatandatu rero urahita ushyiramo gatandatu. Noneho numara gushyiramo gatandatu, aha ngaha ni inguzanyo itangwa na MTN. Aha ngaha barakubwira ngo zigama. Aha ngaha bakakubwira ngo saba inyongera y'inguzanyo. Ni ukuvuga ngo ngewe naragujije, aha ngaha kumbwira ngo nasaba n'inyongera. Reka nkwereke aha ngaha wenda ngenda gusaba hano inyongera amafaranga nemerewe kuba nakwiyongeza. Ni ukuvuga ngo ngewe nari nemerewe kuguza amafaranga agera ku bihumbi 420, ariko aha ngaha barimo kumbwira ngo shyiramo amafaranga wifuza kwiguriza. Aha ngaha ni uguhera ku cyatanu kugera ku bihumbi 32,244. Aya ngaha niyo mafaranga nemerewe buno kuba nakwiyongeza, kuko amafaranga ya mbere nafashe inguzanyo ya mbere. Maze gufata inguzanyo ya mbere, noneho ubwo nkuraho amafaranga menshi, ariko aya mafaranga asigaye ni aya ngaya. Aya nayo mbishaka nahita nyakuraho nkaba najya kuyakemuza ibibazo byanjye. Urabona ko ubu ngubu tuvugana, ubu nkoze ino video nemerewe kuba naguza amafaranga ibihumbi 32,248. Aya ni amafaranga ubu ngubu nemerewe kuba nahita nsaba nk'inguzanyo nkaba nayakoresha ibindi bintu. Ariko dusuye inyuma ho gatoya, wabibonye ko bambwiye ngo kuri kabiri bambwiye ngo saba inyongera ku mafaranga wagujije. Ni ukuvuga ngo hari amafaranga nyine ngiye nagujije mbere, namaje kuba nafatayo inguzanyo y'amafaranga menshi, ariko noneho nyuma barananyemerera kuba nasaba inyongera nanone nshaka aya ngaya nakongera nkayaguza. Let's go. Rero icyo nari ndimo kubwira abantu ni uko muri ino video ndashaka kwereka abantu ibanga ry'ukuntu ushobora kuba wabona inguzanyo aha ngaha muri MTN Mofaya. Abantu benshi cyane bagiye banyandikira bakambwira ngo turaguza bikanga, ngo urabeshya, ariko aha ngaha nge ndagira ngo nkwereke ibanga rero niryo tugiye kuba twavuga. Niba tugeranye kuri uno munota ukirimo gukurikira iyi chaîne ya Tusudi Baba, kora subscribe, kora kuri like, ubundi hasigaye ikindi manuka ujye muri comment unyandikire umbwire ngo tugezeho iryo banga. Nibwo ndahita menya yuko turi kumwe muri ino video, nibwo ndamenya yuko tugeranye kuri uno munota turi kumwe. Reka twihuse cyane, reka mpite nkwereka iryo banga ry'ukuntu ushobora kuba wabona inguzanyo y'amafaranga menshi agera kuri miliyoni 2 hano muri MTN Mofaya. Kuko abantu benshi cyane twagiye dukora amavideo, bamwe bakaza bemera, abandi bakaza bapinga, abandi bakaza bahakana na Yesu, ariko ibyo bihe yabiciyemo. Hari abemeraga ku bwa Yesu, hari n'abahakanaga ku bwa Yesu. Niba wowe wishakira kwibonera amafaranga agera kuri miliyoni 2 y'inguzanyo, ukajya gukemura ibibazo byawe, ukajya kuzamura ubucuruzi bwawe, ukajya kwishyurira abana bawe amashuri, ukajya kwishyura inzu zawe, n'ibindi byose ushaka kuba wakora, nyandikira muri comment umbwire ngo umusaza ahandemeye. Reka turebe ibanga ushobora kuba wakoresha kugira ngo ube wabona amafaranga menshi aha ngaha muri MTN Mofaya. Let's go.
dukomereje rero kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 5 akanyenyeri urwego. None numara gukanda ibyo hita wemeza kuri simukadi yawe ya MTN. Ino MTN ndimo ndavuga ni simukadi wabaruye muri mobile money, kandi simukadi zose ziba muri mobile money. Ya kuri gatandatu nkwereke ibanga, tujyane kuri gatandatu tugeraneyo kuri gatandatu nkwereke ibanga ry'ukuntu ushobora kubabona inguzanyo ahangaha muri MTN Mofaya. Abantu ba mbere ugomba kuba warafunguyemo konti, ibyo narabikoze, video narayikoze. Abantu ba mbere none reka mbereke ibanga. Wowe shaka ahantu handitsemo kuzigama, zigama, ahangaha zigama, iri ngiri niryo banga. Ahangaha kanda kuri rimwe kuzigama. Numara gukanda rimwe kuzigama, ahangaha barita kugira ngo ikaze muri serivisi zo kuzigama za Mofaya. Ahangaha rero urahita ukanda muri rimwe uhite ushyiramo kuzigama. Ubundi banga ryano muri MTN Mofaya, ikintu cya mbere ugomba kubanza kugiramo konti yo kuzigama. Ibi ngibi reka mbisubire, ugomba kugiramo konti yo kuzigama. Noneho ahangaha muri MTN Mofaya reka mbasobanurira. Ikaze kuri serivisi yo kwizigamira zisanzwe ifite inyungu ya 7%. Ahangaha muri ino MTN Mofaya aha barahita kugira ngo ku mwaka kubitsa kubikuza, urabona ahangaha amafaranga yawe wazigamye. Kamanza hano mbivuge, ino video narayikoze muri video zabanje. Izi video narazivuze zo gufungura MTN Mofaya, murana na video yo kuba wagira ute wabitsa cyangwa ukabikuza. Reka noneho kamasobanurire ahantu ngiye kubasobanurira niryo banga ryo kubasha kuba ushobora kuba wabona iyi nguzanyo y'amafaranga agera kuri 2 miliyoni muri MTN Mofaya. Nongere mbisubiremo, niba nababwiye ko ari ibanga ngiye kuzana kubabwira. Ahangaha uri buzigame amafaranga yawe, uri bwinjire muri MTN Mofaya, akanyenyeri 182 akanyenyeri 5 akanyenyeri 6 urwego kuri MTN yawe, uhite winjira muri MTN Mofaya. Noneho ukimara kugera ureba hari ahantu handitse ngo kuzigama cyangwa se zigama. Hariya hantu hano muri MTN Mofaya ntago bajya bapfa kuguriza umuntu ngo nuko ngo yafunguyemo konti gusa. Oya, banza ufungure konti yo kuzigama. None urangiza uze hano kubitsa amafaranga, uze hano kubitsa amafaranga muri MTN Mofaya. Uraza ubitsemo amafaranga ushaka. Kuzigama bahera ku mafaranga igiceri cy'ijana. Wowe uri buhite noneho uzigama amafaranga, wenda wiha intego ko buri munsi uzajya uzigamaho amafaranga 300, ibiceri 300. Ayo ngaho ni make yamvuze, ariko siyo ya nyuma. Nubishaka uri buzigamemo 5 miliyoni, 10 miliyoni, byose birakunda. Wowe ahangaha mbwiye abantu bashaka ibanga ryo kuba batangira kwaka inguzanyo, ariko nuzigamamo makeya ni nako uzabona inguzanyo y'amafaranga makeya. Nuzigamamo menshi ni nako uzabona inguzanyo y'amafaranga menshi cyane. Noneho wowe nukanda hano rimwe ugashyiramo hano rimwe ukazigama, ukizigamira amafaranga. Reka tubikore, ubundi ahasigaye nitumara kubikora uhita ureba njyayo namaje kwizigama, urebe n'inguzanyo ngiye mpabwa. Ari naho hantu ndi buze kuza kubabwira ibanga, niba waramajije kuba wakwizigamira amafaranga wemerewe inguzanyo. Ndaza kubabwiramo akantu k'akabanga karimo, nabwo ndababwiramo akabanga karimo. Noneho urimo kubona twebwe tuzasubira inyuma twongere tugarukemo hano muri MTN Mofaya, noneho twizigamire. Nitumara kwizigamira ndahita nkwereka ubwizigame mfite, kandi namaje kukwereka ko umunsi w'ejo wundi nagurijemo amafaranga agera mu 330. Urumva, nimara kwereka ko nagurijemo amafaranga 330, nakweretse yuko nemerewe kuba noneho nakuza ayandi yasigayemo, nemerewe nayo kuyakuramo. Noneho ndaje nkwereke irindi banga. Turibukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 5 akanyenyeri 6 urwego. Tujye twemeza kuri simukadi ya MTN yacu, twemeza kuri simukadi yacu ya MTN. Ahangaha tugiye kuba twakwinjira hano neza muri systeme. Ahangaha naje kubwira ko hano tugiye kureba kuzigama. Ahangaha batubwiye ngo usaba inyongera ku nguzanyo. Ahangaha nakubwiye yuko ngiye namajije kuba nagira naguza amafaranga, barimo bambwira ngo saba inyongera. Ahangaha nemerewe gusaba inyongera. Ahangaha ni ukwishyura inguzanyo. Urabona ko hano kwishyura inguzanyo hano birakunda. Ahangaha ni konti yanjye, ariko ngereka nkwereka hano kuzigamiramo. Noneho tugiye hano kwita dukomeza twizigamiremo, ari naryo byabanga nakubwiye
gushaka inguzanyo aha ngaha muri MTN Mofaya ugomba kuba warabanjije kuba wakwizigamiramo udufaranga duke. Uko wizigamamo makeya ni nako utabona inguzanyo nyinshi, ariko kuzigamamo menshi ni nako ubona inguzanyo nyinshi. Aha ngaha urahita rimwe uzigama no kwikuza amafaranga yanjye arimo nshaka nabikuza kabiri, ariko njye ndimo kwereka abantu uburyo ushobora kuba wakwibonera inguzanyo nyinshi aha ngaha muri MTN. Aha ngaha rero barazatubwira ngo ushyiramo amafaranga wifuza kuzigama no guhera ku giciro cy'ikigo. Ngereka hano ngiye nshyiramo amafaranga 100. Urugero hano ni urugero ngiye ndimo gutanga. Hari abantu babona ibintu bagahita bigira hamwe. Wowe ushaka kurashyiramo 20,000 cyangwa se urashyiramo 200,000, urashyiramo miliyoni. Noneho reka nkanjye sendi ubundi nemeze kuba kuzigamira. Aha ngaha barambwira ngo shyiramo umubare w'ibanga. Reka dushyire umubare wacu w'ibanga. Yes, kubitsa byagenze neza. Noneho reka dutegereze akamesaje bagiye kuduha. Namaje kuba nashyiramo umubare w'ibanga, kubitsa byagenze neza. Reka dutegereze message bagiye kuduha aha ngaha. Noneho message bagiye kuduha niyo ibuze ikonfirma yuko ibyo twakoze ari ibyanyabyo. Reka mu gihe tugitegereje message ongera urebe neza niba wakoze subscribe cyangwa se niba wakoze ku nzogero. Iki kiganiro nanababwiye ko ari ikiganiro gishobora kwereka abantu uburyo bwiza, uburyo bworoshye bwo kuba ushobora kuba wakwibonera inguzanyo nyinshi aha ngaha muri MTN Mofaya. Reka turebye aha ngaha uvuga ngo ino ni Momo Mofaya. Ino ni Mofaya. Urabona yuko ngewe amafaranga compliment aya ngaya ni amafaranga 40,000 nari nagujije. Tukamanuka hasi ukahita ubona ko 40,000 nambwiye ngo Dia Samuel amafaranga yawe yakugerezeho 40,000. Noneho rero urabona ko aha ngaha byose ni amafaranga ngiye mba nagiye nguza kubera yuko mba ngira ngo nereke abantu yuko ibintu mba ndimo ndababwira ibintu biba bikora ni ibintu bikora neza cyane. Urimo kubona ko aya yose ni amafaranga mba nagiye nzigama. Ibyo n'ibyo kuzigama nakubwiye. Urabona ko aha ngaha nazigamye amafaranga 5,000. Aha ngaha nzigama amafaranga 100. Urabona yuko ni ibintu ngenda nkora. Aha ngaha nzigama 2,000. Aha ngaha rero ushaka ko MTN Mofaya ikuguriza amafaranga menshi, bisaba yuko wowe uba warazamuye ubwizigame bwawe. Wowe uzamura ubwizigame bwawe. Iri ngiri ni ryo banga. Urizigama, wamara kwizigama nyuma y'iminsi 7 bakahita bagufungura konte yo kuba waguza, bakahita bagufungurira inguzanyo. Iryo ngiryo rero ni ryo banga abantu benshi cyane batigeze babyumva. Reka mbisobanure neza. Reka mbisobanure aha ngaha. Kugira ngo MTN Mofaya ikugurize, ikintu cya mbere ukora urayifungura akanyenyeri 182 akanyenyeri 5 akanyenyeri 6 ukahita ugera gufungura konte, ugafunguramo konte muri MTN Mofaya. Iyo umaze gufungura konte muri MTN Mofaya mubwire uhita utangira ukajya muri konte irimo yo kuzigama, ugatangira ukizigamaho udufaranga duke. Kuko iyo ufunguye MTN Mofaya bwa mbere ntago bahita baguha inguzanyo, kandi twe dushaka inguzanyo igera kuri 2 miliyoni. Ariko iyo ufunguyemo konte muri MTN Mofaya ntago bahita baguha inguzanyo, ahubwo inguzanyo bayiguha ufunguye konte yo kuzigama. Aha ngaha baduhaye akamesaje ndaje baguha inguzanyo baguhaye konte yo kuzigama, sibyo? Iyo umaze gufungurira konti yo kuzigama ugatangira kuyibitsaho amafaranga w'intego, buri munsi ukazagenda ushyiraho amafaranga cyangwa buri minsi 3 cyangwa buri cyumweru. Iyo hashize iminsi igera muri 7 wowe wizigama ushyira amafaranga kuri ya konti yawe ya Mofaya wizigamiraho, bahita bagufungura konte yindi yo kugira ute yo kwaka inguzanyo. Rero niho hantu hahandi abantu benshi bahita basanga bemerewe inguzanyo ya 1 miliyoni, 100,000, 200,000, 300,000. Njye ngeze ku 330. Urumva yuko ibanga nuko mushyiramo konti yo kuzigama mukajya muyishyiraho amafaranga. Noneho reka mbabwire ikindi kintu. Nugera igihe cyo kuba bahabwa inguzanyo, nugera igihe cyo guhabwa inguzanyo, ikosa utazakora, ntuzafate ya mafaranga wizigamye ngo uyabikuze. Numara kuyabikuza uyakoreshe, numara kuyakoresha ahasigaye ngo usubire inyuma wake inguzanyo muri Mofaya. Hoya, ahubwo dore ibanga.
ya mafaranga yawe wizigamye muri konti ya Mofire, amafaranga yawe wizigamye ufitemo nk'ubwizigame bwawe burekeremo, noneho nurangiza wake inguzanyo kuri Mofire. Inguzanyo kuri Mofire ni inguzanyo ntago bashyiraho inyungu iri hejuru cyane, ariko iyo watse inguzanyo bwa bwizigame bwawe bukirimo, urimo kumva ako kantu? Iyo watse inguzanyo ariko ubwizigame bwawe bukirimo, ni ukuvuga ngo hari ikintu hariya kibaho ku mafaranga yawe wizigamye, kuri ayo mafaranga yawe wizigamye ikintu kibaho, bivuze ngo amafaranga yawe agomeza agufatiye konte, noneho wowe ukajya ukoresha amafaranga yabo y'inguzanyo baguha, ukungukira inguzanyo yabo ariko konte yawe igifite amafaranga ayifashe. Ni ukuvuga ngo gukura amafaranga y'ubwizigame bwawe ni bibi, kuko yo ushobora kuyakuramo igihe ugize ikibazo kiri irijanse, ukayakuramo ukaba aribwo yakoresha. Ubwizigame bwawe burekeremo, ubundi hasigaye ukoreshe amafaranga y'inguzanyo. Abakire benshi niko babikora, abakire benshi niko bagenza ibintu byabo, bagira amafaranga y'ubwizigame bakayarekera mu bigega bakorana nabyo, cyangwa se mu kigo cy'imari bakorana nacyo, noneho bakajya bakoresha amafaranga y'inguzanyo. Wow, ako kantu niba ukumvishije neza, nyandikira muri comment umbwire ngo aka ndakumvishije. Amafaranga yawe y'ubwizigame yarekere muri konti y'ubwizigame, ukoresha inguzanyo ya MTN Mofire. Wow, ako niba ukumvishije ongera umbwire ngo ibi ndabyumvishije. Iryo ni ryo banga abakire benshi bakoresha. Kandi ikindi nabwiye abantu bose yuko ugomba kujya umenya gufungura konti yo kwizigama. Iryo ni ryo banga ryo gutera imbere. Fungura konti yo kwizigama, ureke gufungura konti yo kubitsa no kubikuza. Fungura konti yo kwizigama bro. Nkuko bisanzwe ni Toso the Baba, kora subscribe ubundi ukore no kunzogera. Niba tugeranye kuri uno munota tukiri kumwe, reka mpite nkubwira akandi kantu. Niba ufite telefone nshyashya iyo ariyo yose, ari smartphone cyangwa ari telefone y'amatushe ariko ikaba ari nshyashya bushyashya, ibi bintu ngiye kukubwira bikore. Kanda akanyenyeri 345 akanyenyeri 8 urwego, wemeze kuri simukadi ya MTN, baraguha interinete y'amezi 3. Telefone yawe niba ari nshyashya, iyo ngiyo ni bonus track muhaye. Abantu batajya barangiza video, ako ntago muri bukamenye. Ciao ciao.